Yes, kode ya TV ko nyimba suza cyane nje nitwa Confiance mbabwira ngo mukomeze mubane natwe mu biganiro tubagezeho umunsi ku munsi. Nta kintu tuje kubabwira ku bijyanye n'ibikiri kwibazwa cyane ku bijyanye n'ibyagiye biba nyuma ya Miss Rwanda n'ibyayikurikiye ndetse na saga nyinshi izagezwe muri rusange. Tubane ni mube hafi cyane tunyane tubagezeho ku bigiye byifashe n'ibikomeza gutangazwa hirya no hino mu bitangazamakuru bitandukanye ndetse no ku mbuga nkoranyambaga. Yes, kode ya TV ukora subscribe bane natwe ukomeza ukurikirane byinshi tukugezaho umunsi ku munsi twango turahari ku bwawe kugira ngo tugufate neza. Nta kintu tuje kuvuga kuri uyu munsi usibye ibijyanye n'ingendo muri rusange z'abamisi mu bihe bitandukanye bagiye bagira zimwe mu zibazwa ibyo babaga bibajyanye hanze, zimwe mu ngendo zidasanzwe bagiye bakora ku mugabane w'Uburayi, muri Aziya ndetse no muri Amerika. Aba minsi turavuga Iradukunda Liliane, Iradukunda Elsa ndetse na Nimwiza Megan ndetse akazamo na Mutesi Jolly. Abo bose twavuga ko bagiye bakurikirana uguhererekanya rino kamba nyine kuva 2016 kugeza 2019 nyine. Abo minsi bavuga ko bafite umubano, barahari bond hagati yabo yari ikintu gikomeye cyane, bafite umubano ugenda bahuza, nubwo nyuma twavuga ko bond yaje gucika ubwo Iradukunda Elsa yagezwaga imbere y'ubutabera bigasa nkaho byagiye bigabanyuka, ariko abantu bakaba bavuga ko barafite umubano ukomeye cyane. Uti ibingibi biragaragazwa n'iki? Tugiye kureba nguze mu ngendo zikomeye cyane bagiye bagira ahantu hagiye hatandukanye. Twagiye tubona kenshi cyane Mutesi Jolly muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nyuma yaho twajyaga tubona muri rusange ingendo z'abakobwa bombi uko ari batatu, ni ukuvuga Iradukunda Elsa, Iradukunda Liliane ndetse na Nimwiza Megan. Nk'uko bagiye bakurikirana nyine uko bibabwiye mu guhererekanya iryo kamba, abakobwa bakunze kugaragara kenshi cyane bagiye basohokera hanze. Kimwe mu bintu abantu benshi bakomeje kugenda bibazaho ndetse n'ubwo bakibazaho, bibaza bati izi ngendo zari zigamije iki, izi ngendo byari byifashe gute? Ese bakaba bivuze bati hari aho byabihuriye no kuba bari mu bijyanye n'akazi. Mbese izi ngendo zabaga zigamije iki dukurikije n'amatayitire bari bafite, kuko twavuga ko bano bose bari bafite akazi muri Rwanda Inspiration Backup. Nubwo nyuma yaho witwa Nimwiza Megan we yaje gusezera, nyuma yaho hatangiye ibintu bibazo na za saga n'ibindi byose no gufungwa, ariko bose bari bafitemo akazi. Tukibaza duti ahantu hatandukanye bagiye bagaragara, ese bari bafitemo akazi? Ahantu hose babaga basohokeye babaga bari mu ngendo z'akazi, kandi abantu benshi bagendaga bibaza bikabacanga bibaza ati bimeze bite, babaga bagiye mu biki. Hamwe abantu twavuga bagiye bagaragara, twavuga nko ku mugabane wa Aziya, aho bose bagaragaye mu birwa bya Maldives. Mu birwa bya Maldives aharazwi cyane, umugabane wa Aziya biri mu nyanja rwose, bishobora kuba ari iy'Abahinde. Yes, ahangaha ngiye ngo turanazi ko ari naho The Ben yatereye ivi kabisa, yambika Pamela Meta ya fiançaille. Abakobwa bakunze kugaragara, bagiye bagaragara amafoto yabo bariho basohokeye. Si ibyo gusa kandi banagaragaye batembe bari i Paris, ndetse n'amafoto ya Megan yagiye agaragara ari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yari ifotoreje kuri White House. Ibi ngibi byose abantu muri rusange bakomeza kugenda babigaruka bavuga bati se ko byitwaga ko bagiye kwinjoyinga, bari kuri isi n'ibintu nk'ibyo ngibyo, ariko nakibaza bati se bino bihuriye he n'akazi? Ese zitowa bakoraga hirya hino byo byaba bihura gute? Byaba bihuriye hehe n'ibyagiye bitangazwa n'ibyagiye bigarukwaho mu buryo bugiye butandukanye? Hano bakaba bavuga ko bishobora kuba hari hishe mu bintu byinshi cyane abantu batagiye wenda babasha kumenya. Hari ikibazo abantu bose bakunze kugenda bibazaho muri rusange.
ibyo abantu benshi bakomeza kwibaza bati se izi ngendo zigamije iki, kubabona ahantu hagiye hatandukanye ku isi, abari hano ejo bagiye hano gutyo gutyo, ese ibyo bihatikije ibyo bigamije iki? Uwitwa Mutesi Scovia we yagiye agarukaho byinshi cyane ku bijyanye n'ihohoterwa cyangwa se mbese ihohoterwa ryagiye rikorerwa abakobwa muri rusange, nubwo bamwe batagiye babitangaza. Muri ahanini agenda agaruka ku bijyanye n'ingendo yagiye akorera, bagiye bakorera ahantu hagiye hatandukanye, bavuga ko bagiye bababazwa mu buryo bukomeye, ariko yenda bagasa nk'ababitsinda ntibagenda babishyira hanze. Bavuga ko ari ibintu byinshi cyane byo kugenda bigarukwaho cyane muri runo rubanza rwagiye rukomezwa gushyirwa mu muhezo, cyane ko hari ibintu byinshi cyane bitagomba kuba byatangazwa muri rusange. Ariko twavuga ko ntabwo tugiye kuvuga ko aba ngaba twagarutse ari bo byabayeho ahubwo bajyaga aho hanze, ntabwo ari cyo dushatse kuvuga. Gusa hari n'abandi bagiye batandukanye yenda batageze batangazwa, nk'uko urubanza nyine rwabaye mu muhezo ntabwo havuzwe ngo bimeze gutya, cyane ko nk'uko uwo Mutesi Scovia yabitangazaga, yavuga ko n'abagiye bakorerwa iryo hohoterwa n'iki bigiye bitandukanye byarangiraga bagarukaga bikarangira nta n'ibimenyetso bafite, cyane ko abo twavuga ko babahohoteraga twavuga ko babishyiragamo ubwenge bwinshi ku buryo bizarangira batabashije kubona ibimenyetso byo kuba babatanga n'iki. Bavuga ko ari ibintu byose muri rusange bikiri urujijo, abantu bose bakibaza ngo bimeze bite. Gusa kuri uyu mwanya twatugarutseho ni ibijyanye n'izo ngendo nyine abantu bose bakomeje kugenda bibazaho, abakobwa twagarutseho muri rusange bagiye begukana rero ikamba rya Miss Rwanda mu myaka yagiye itambuka. Ni byinshi cyane bikibazwa, ni byinshi cyane buri wese agenda yibaza bimeze bite. Gusa reka yenda twizere ko tuzagenda dusobanukirwa mu minsi iri imbere, hari byinshi tugenda tumenya yenda kuri uyu mwanya tudafitiye amakuru ahagije. Njye nitwa Confiance Niko Diraba TV Show, twanga gukomeza ukurikirana ibiganiro kugezaho umunsi ku munsi, umenye ukuntu byifashe imyidagaduro mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Stay touch.